Nawe nkuzaniye amakuru. Gura agakingirizo. Izina rya Yesu. Gura agakingirizo. Mu izina rya Yesu, paka dayimoni isa n'ibiki? Gura agakingirizo butari. Mercy upon us. Ni ibiki? Aba nk'aba ngaba badakizwa baba bajya hehe? Gura agakingirizo butari. Njye ndi umukristo kandi nzahora ndiwe. Uri hehe se nta man? None aha ngaha uhandangira iyo nzu man, nzeho nyirebe. Yego, wayibonye se man? Nakubwiye ko nkeneye inzu ngiye man byahatari, kandi urumva nizere ko ari ya yandi nakubwiye, ariko ntirenze ya yandi nyine. Oya, ibyo byo nta kibazo, kuba inzu yabonetse nta kibazo. Umva. Sorry, sorry gato, sorry. Umva se. Icyo shaka. Uraho, komera cyane. Komera. Umva se. Eh. Ni umukobwa mwavuganaga? Byose birakureba. God have Ni umukobwa mwavuganaga? Urabishakira iki? Mwana shagira, dore gura agakingirizo. Iki? Gura agakingirizo. Uragira ngo utangire ubunziza nuza zawe hafi aha ngaha, utangire uzane ibintu by'intuza by'indwara Njye zigiye nawe zitandukanye. turaziranye. Ko tutaziranye, gura agakingirizo vuba vuba. Agakingirizo? Ibi ni ibishyimbo uri kugurisha byahendutse. Byageze ute? Ibi ni ibishyimbo uri kugurisha Gura byahendutse. agakingirizo mwana, dore. Mwana. Ako, mwajye mwirinda, mwajye mwirinda mwana. Kundirinda? Waramfasha. Wirinda. Murezi wabonye ndwaye. Umva se. Niki? Hatagira n'umuntu ukubona, we gura agakingirizo hakiri kare. Gura agakingirizo mwana, butarira uragakura hese nibumara kwira? Ko butarira, butarira, ibyo ngibyo ni ibishyimbo ndi uri kungurishaho ku buryo nkunjya kugura. Wa mugabo, reka manze nkubwire. Bite byawe? Ni mwebwe mwirirwa mubunzabunza ibyorezo hanze aha ngaha. Waguze agakingirizo butarira. Mva mugabo, utankorogoshora mu bwonko. Gura agakingirizo, ushaka wagura agakingirizo butarira. Gashyira abandi bakagura, njye ntabwo nyene. Ako leta iririrwa ibashishikariza kwirinda, nimurangiza mujye mugenda Ariko isoni bite byawe? zitari- Sha, bite byawe? Hari ikintu usanzemo kibi? Wa mugabo, reka nkubwize ukuri. Yego rata, Fisto. Fisto se ahindutse? Yaje, man. Umukobwa mwavuganaga ahindutse Fisto ati? Urangiye mugabo. Wowe iyo iyo nzu mitwe. Man, ifata wa kintu hatagira umuntu wundi uyijyamo, ndaje. Ako, iki kintu kiruzera. Yego. Waguze agakingirizo mwana. Man, waretse kunsakuriza man. Waguze agakingirizo hakiri kare. Reka nze, ndaje man, ubu gutya ndaje tuvugane, ndaje tuvugane. Fata agakingirizo mwana. Yego. Fata. Sawa. Fata sawa. se. Reka nze ubu gutya ndaje mpagusanga. Fata agakingirizo. Man, bite byawe? Urafata agakingirizo cyangwa nakufata? We ninde ukunterereje muri aya masaha? Ninde ukunterereje? Eh? Ninde ukunterereje? Njyewe ndi kukugira inama yo kugura Inama agakingirizo. yitwa Murezi. Eh? Ninde ukunterereje? God have mercy upon us. Nyamara wanze kugura agakingirizo, bizagutera icyaha. Ibyo ni ibishyimbo uri kugurisha. Wambuka. Sha, abakiriya bari kumbaza imyenda cyane, umva. Sha, ni ukuri pe, hangana, ni ukuri ubanguke. Mwiriwe, komera. Ushaka iki? Ushaka iki? Nari nzanye udukingirizo. Gura agakingirizo, gura agakingirizo mwana. Umva se. Sister, ndimo ndi kukugira inama, gura Nta agakingirizo. kibazo, nugera mu Umva se. Rwanda umvugishe ko barimo kuyishaka cyane kandi ngomba kurara Burya nyibagejejeho. umva, utaza gukoreraho. Gura agakingirizo butarira, gura agakingirizo butarira. Urugendo rwiza kandi ugera amahoro. Ubu wasanga nta na mituweli ufite. Gura agakingirizo. Ariko se wowe uri umusazi? Ndi umusazi ute se? Ubu kandi ni mwebwe mwirirwa mubunza amasida hanze aha ngaha. Waguze agakingirizo. Ese aka kantu ninde ukanurerejera? Gura agakingirizo butarira mwana, ibintu byanyu byo binuza. Ko kumaze iki se? Nese urakorera aho ngaho? Ariko abantu bahura n'ibibazo we. Waguze agakingirizo Ko butari kumaze iki? bwira. Nyine ubundi ibigoryi by'iki gihe ubundi biba bitekereza iki? Genda. Wowe Ikigoryi. unahaye kandi ufitanye Genda. nawe. Ikigoryi, genda ikigoryi. Sister, sinkwaye agakingirizo God have ukakanga. mercy upon Imbere. us. Sinkwaye agakingirizo ukakanga. Ku buhungu bw'iki gihe busigaye busa. Uzumva sha, uzumirwa. Usaza ukiri mutoya. Sister, ndamubwira. Uretse gato, uretse gato. Umva, gura agakingirizo butarira, gura agakingirizo butarira mwana. Akimbwa nk'izi ngizi ziba zitambika abantu kandi ifite stress zabo. Waguze agakingirizo butarira, waguze agakingirizo butarira. Tume myana y'imbwa. Waguze agakingirizo butarira. Cyangwa nakwice. Waguze agakingirizo Umuntu butarira. afite umushinga Waguze agakingirizo butarira. Kerera. Uragura agakingirizo. Ubwo yageze mu Rwanda uyu munsi, ubwo birasaba ko ejo tuzajya kuyifata. Okay. Nabi. Mwiriwe, komera cyane. Yego. Nawe nkuzaniye amakuru. Gura agakingirizo butarira. Izina rya Yesu. Gura agakingirizo Mu butarira. izina rya Yesu, paka dayimoni isa n'ibiki? Gura agakingirizo butarira. Ni ibiki? Aba nk'aba ngaba badakizwa baba bajya hehe? Gura agakingirizo butarira. Njye ndi umukristo kandi nzahora ndiwe kugeza gupfa kwanjye. Nk'aba ngaba bajya he? Nk'aba ngaba koko? Mu izina rya Yesu, nkurira aha ngaha ishyano, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, ndatokesha izi mbaraga z'umwijima. Aba ni abadayimoni, abana nk'aba ngaba bazererana ibikingirizo nk'ibi ngibi, mu izina rya Yesu. Kandi bimwe mu amahano. Njye ndi umukristo. Uri umukristo? Ndi umukristo. Usengera muri edini? Kandi nzahora ndiwe. Sengera mu mutima wanjye. Usengera mu mutima wawe? Agakiza kaba mu mutima wanjye. Waguze agakingirizo? Ahubwo kizwa, kizwa. Gura agakingirizo butari. Kizwa, reka nkubwire ijambo ry'Imana kugira ngo ukizwe mu izina rya Yesu. Abantu nk'aba ngaba Imana irakoze kubanzanira, kuko nkamwe mukeneye gukizwa. Ibi ni ibiki mubungana? Ibi ngibi, mu izina rya Yesu, toka dayimoni. Urimo urajugunya Mu izina nawe. rya Yesu, ukeneye gukizwa. Urabona ndi buryo Ukeneye kugenda ukagura. gukizwa, ugakizwa. Urarya iri jambo ry'Imana, harimo byose, harimo ibintu byose bikubiyemo, yaba ari ibyo watekerezaga ubibungana, byose bikubiyemo. Iri ni ijambo ry'Imana. Rero sinzi impamvu ubungana ibintu nka biriya. Ngaho nsomera iryo jambo. Reka ngusomere ijambo ry'Imana. Haleluya, ndumva afashijwe cyane rwose. Tugiye gusoma muri Zaburi, Zaburi ya mbere, uhita ukizwa rwose, kuko Mana yanjye, Ntitenyezwa. Uhita ukizwa ngo: "Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abakobanyi, y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro." Amen. Akira ijambo ry'Imana kandi ryinjire mu mutima wawe, wakire Yesu n'Umwami n'Umukiza. Arakugirira neza, aragukuraho ibyaha, araguha agakiza gafatika. Wowe muri wowe urumva ubohotse. Imana ishimwe, haleluya. Amen. Twapfanye nawe, tuzukana nawe. Ubu ntabwo ari twebwe turiho, ni Kirisito uri muri twebwe. Nawe uyu munsi wa none Kirisito yiteguye kugira ngo abe muri wowe. Amen. Imana yo mu ijuru tugirire neza. Urakoze, Mwami Yesu. Nsengera n'umudayimoni undi mantene. Turamusengeye cyane. Nsengera, nsengera. Twirukanye izi mbaraga z'umwijima, Reka Satani. izi mbaraga zamubase z'ubusambanyi. Mu izina rya Yesu. Turamusohora mu izina rya Yesu. Turakwirukanye. Watokesheje mu izina rya Yesu. Turakwamaganye. Reka imyuka y'abazimu n'abazimukazi Turakwirukanye. mu izina rya Yesu Toka Kristo. Satani mu izina rya Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Duhamagaye umuriro w'Imana Naho. niwinjire mu mutima we, Oh, amen. usenye izi mbaraga zose. Amen. Urakoze kumugiriye neza. Amen. Urakoze kumukijije. Mana, urakoze kunyereka inzira z'urumuri rwawe, Mana. Amen. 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 Ngasuka no ku cyayi dusangire. Yego. Nuko nuko. Ni ukuri, ngenda umukristo, nzahora ndire mu God have mercy bintu upon us. byose ngeze gupfa. Genda umukristo, ndi umutabazi mu ntambara ndasaba. Amena, amena. Ndafashijwe, amena. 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 Amina. Ah, haleluya. Ni ukuri. Burya Imana igira ubuntu kandi ikabugirira buri umwe. Imana ishimwe. Ahubwo nuko tuba twarabashije kubatwa Haleluya. na Sekibi. Ni ukuri. Ariko ndashima Imana kuba Sekibi Amina, andekuye muri aka amina, kanya. amina. Nanjye ndashima Imana kuba Haleluya. Imana yagiye gushaka, Amen. yataye 99 ijya gushaka imwe yazimiye, ikaba Amen. yayizanye. Amen. Ndashima Imana cyane. Amen. Ndashima Imana rwose. Amen. Amina. Rwose, Natwe dusangire mu rwose. izina rya Yesu. Reka dusangire Amina. kubw'ubuntu bw'Imana. Amina. Jesus! Jesus!